Ushobora kuba nawe warigeze ubyibaza, ariko njye nagiye mbyibaza inshuro nyinshi zitandukanye. Kubera iki akenshi abantu bakugira inama mu buzima batangira kukugira inama muri cya gihe ibintu byawe bitangiye gukunda, batangira kukugira inama mu gihe ibintu biri gucamo? Ibyo nagiye mbyibaza kenshi, nyuma nza kuvumbura ko buriya nta muntu n'umwe wifuza kugira inama umuhombyi, nta muntu n'umwe uba wifuza kugira inama umuntu uri kujya hasi, bitewe n'uko aba atifuza yuko mu gihe ibintu bikomeje kwanga wazamurenganyiriza bya bindi bitigeze bikunda. Abantu bose buriya batangira kugira inama mu gihe babona ko n'ubundi uri mu nzira nzima, babona ko ibintu byawe biri gukunda, nibwo batangira kugira inama. Gusa nanone reka nkwibutse ko buriya atari byiza kwakira inama zose uhawe n'abantu, kuko abenshi muri bo hari n'igihe baba batazi aho uri kwerekeza. Bo babona iby'uwo munsi gusa, babona iby'ako kanya, ariko batazi intego yawe ni iyihe, wowe urifuza kugana he. Niyo mpamvu rero iyo utangiye kugenda wakira inama za buri muntu wese aguhaye, uba utangiye kugenda uta inzira yawe, ahubwo utangiye kujya mu nzira y'abandi, utangiye gufata ibintu uko abandi babibona kurenza uko wowe ubibona. Nk'uko buriya rero buri muntu wese ukugira inama kugira inama kubera ko abona ko uri mu nzira nzima, agatangira kugira inama kubera ko abona ko ibyo uri gukora bishobora gukunda, jya umenya ko imbaraga zawe wakoresheje zakugejeje aho ngaho ari nazo zishobora kukugeza ahandi hatandukanye. Ikindi, buriya wifuza gukora ibintu bishyashya, wifuza kurema ibintu bishya bitigeze bikorwa n'undi muntu, ukora n'ubundi ibintu bitigeze bikorwa n'undi muntu. Niba ushaka gukora ibintu bishyashya, ukora ibintu bitigeze bikorwa n'undi muntu, ndetse unakore bya bintu nawe ubwawe utari warigeze ukoraho na mbere, nibwo uzaba ukoze ibintu bishyashya. Naho igihe cyose uzatangira gukora ibintu ukabona uri kubikora nk'uko abandi bose babikora, ukumva ibyo bintu uri gukora buri wese afite ibitekerezo ashobora kukugiraho inama, jya umenya ko ibyo bintu uri gukora bitari bishyashya. Ibyo uri gukora n'abandi barabikoze, ibyo uri gukora ni ibisanzwe. Njye banyita Sayiga wanyu. Peace and love.